Mu minsi ishize nibwo twabagejeje inkuru y'abaturage bari bamaze iminsi ibiri bashakisha umurambo w'umwana w'imyaka 12 wari waguye mu mugezi wa Nyabugogo yagiye koga agatwarwa n'amazi yari afite umuvuduko ukabije akabura kumara iminsi ibiri ubwo twabasangaga bakimushakisha. Impamvu yo kuba turi aha ngaha ejo ku mugoroba twabuze umuntu n'umwana w'imyaka 12 yari yaje koga bagenzi be bamushutse nuko nyine amazi aramutwara ubu turi hano ni mu rwego rwo kumushakisha ngo turebe ko twabona n'umurambo kuko ni ibyago nyine kandi twiyakiriye. Umwana yari umuhungu wigaga mu wa mbere secondaire ari hagati y'imyaka 11 na 12 uyu baye umunsi wa kabiri tumushakisha ntacyo turageraho ariko ntago ducika intege turakomeza dushakishe kugeza tumubonye kandi turizera ko bishoboka. Icyizere turagifite kuko ntago ari ubwa mbere ntago ari we wa mbere bagiye gushakisha hari abandi twafasha amakuru ko hari abandi bagiye bashakisha kandi bakababona. Niyo mpamvu rero ntago ducika intege turakomeza dushakishe kandi turabyizera ko bishoboka ko twamubona. Ngiyewe urebye nanyuze ahangambo n'abantu bari mu butabazi bw'ibanze ndavuga nange reka ngera ahangaha ndebe ukuntu bimeze nange ishobora no kugira icyo nakora nk'umuntu w'umugabo cyangwa nanjye nkanabafasha ariko ibyo rero byose uyu mugezi usanzwe utwara abantu n'ubundi birazwi ko hari abana bambuka bakwambuka umugezi ukabatwara. Uyu mugezi wa Nyabugogo unyura mu mirenge myinshi mu mujyi wa Kigali ukomeje gutwara abantu benshi ndetse n'ibintu cyane cyane muri iyi minsi twari tumaze dufite imvura nyinshi. Aba baturage aravuga ko ku mugoroba w'ejo umunyonzi rukankaho n'inzego z'umutekano akagwa muri uyu mugezi gusa kubw'amahirwe ntasiga ubuzima gusa igare rye rikaba ryasigayemo. Ni igare ryatwawe n'amazi. Byagenze gute kugira ngo iryo gare ritwarwe n'amazi? Abapolisi birukankanye umunyonzi yirukira mu mazi agwamo abasha kuvamo igare ryo riragenda. Bamwirukankaniraga iki? Yavuye kwihahira kawunga. Yari avuye guhaha. Twe twabonye bamwirukankana ahita agwa mu mazi ni igare riragenda abasha kuvamo nyine. Umunyonzi nyine yaravuye guhaha nyine yenda buriya yarengeje amasaha yo gutaha ageze nka saa mbiri n'igice nyine baramubukana nyamubaza ari kuva nyine n'aho ari kujya nyine. Byari nka saa ngahe? Byari nka saa mbiri n'igice gutyo. Nta mugenzi aratwaye, abagenzi baremewe kubizi. Ntabwo abagenzi bemewe kubatwara. Turacyashaka kuvugana n'ubuyobozi ngo twumve icyo busaba abaturage mu kwirinda ibibazo nk'ibi bishobora guterwa n'amazi menshi n'imigezi igihe turi buze kubasha kubavugisha tukaba turabigarukaho mu makuru yacu ataha. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN Kigali.